ku isi nzima, guhera mu Rwanda ukageza muri Australia, ukageza muri Amerika y'Amajyepfo, ukajya mu birwa za Vanuatu, za Tonga, ukajya muri za Guadeloupe na za Haiti ahantu no muri forêt amazonienne. Aho hantu hose utekereza ko hashobora kuba ari kure. Ubwoko buri ku isi n'ubwoko bubiri bwonyine. Bakagaragaza uburyo inyamaswa izasimburana n'indi nyamaswa, bakagenda bakava bakajya bagahita bafata Daniel bagahuza n'ibyahishuwe bakatuzanira. Hanyuma tukahagarara tukavuga tuti dufite ibyanditswe, ntazagira umuntu nabikoraho, ntazagira umuntu nabivugaho, ntugakopfore, ntukavuge nabi Yesu, ntukavuge na biriya byose mwamwigira. Hari amakuru mudafite. Kubwira imbaraga z'abadayimoni ugahukwa, ugahinduka igishushushungwe, amaherezo ukazaba yahe? Uzajya wicara mu bwenge bwawe hazemo imbaraga z'abadayimoni gusa. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays, selon les quartiers. Muraho neza, turasuje cyane mwese aho muherereye, abari mu Rwanda, abari muri Afrika yose, abari muri Aziya, Australia, Europe, ubwo n'Uburayi, hanyuma abari mu bihugu bitandukanye, mu twereka ko turi kumwe, abari mu bihugu by'Abarabu, abari mu bihugu bya Aziya nyine, Ubuyapani, Ubushinwa, abari muri Israeli, abari muri Amerika y'Amajyepfo, abari muri Amerika ya Ruguru, abari muri Canada, mwese turabasoje tuzirikana n'abandi tutari kumwe muri ubu buzima ariko bigeze kubunyuramo, cyane cyane abavuye kuri iyi si baharaniraga amahoro. Turabasuhuje cyangwa se turabazirikanye, byaterwa n'ibyo wemera. Turabazirikanye ko igihe natwe kizagera nyine tubasange, hanyuma nuko nkuko bigenda. Kandi nituva kuri iyi si tuzaba twifuza ko abo tuyisizeho natwe batuzirikana. Abantu nyine baba bari kuvuga ngo ntabwo iyo umuntu yapfuye ngo nta kintu na kimwe aba akizi. Iganze mubone wasuye mu nzu, genda. Ndavuze ngo genda, ahubwo urayihirika. Mwene warenze vuba, ngaho ngwino tukora ikiganiro, ngaho vayo. Ubu se yabacitse mufashe, mwabonye umuci, mwabonye uyu ni umuturanyi danje, mwene warenze. Mba ntaga gukundira, ngaho ngwino vayo, ntazakumenyere. Mba ngaho banza usuhuza abantu badukurikiye, basuhuza. Abwiye ngo muraho, abwiye ngo muraho neza. Nta musatsi ugira, ngo uyu nguyu ntagisinzira, ahumeka ariko andi iruhande, ni umuturanyi. Yes, nababwiraga rero yuko nyine tugiye kuganira ku bintu bitandukanye. Muri hanganira kuba yabiciyemo hagati, ariko ndabizi namwe mukunda abana nkuko nanjye mbakunda, kandi Imana buri gihe ikora ku buryo ahantu hose ndi haba hari akana gato. Uko byagenda kose nta na hamwe ndaba hatari akana gato. Ntekereza rero ko ni imbaraga z'abamarayika zibikora, kuko mu buzima bwanjye nishima cyangwa se numva merewe neza iyo ndi kumwe n'abana bato cyane munsi y'imyaka 5. Mba numva merewe neza kwa. Yes, hano rero mbere yuko tujya mu bintu byinshi bijyanye n'ibyo turi buganireho, ko turongera tugaruke kuri za karande twavuzeho ubushize, ndazigaruka ariko noneho nzivugaho mu rwego rw'ibihugu n'imigabane n'iki. Mbere yuko mbijyaho ndagira ngo mbanze mbashishikarize zino mbuto. Izi mbuto zitwa flaxseeds. Izi mbuto kuzihinga kwaba ari ukwiteganyiriza. Ndabyibuka rimwe hari abantu nabwiye ngo muhinga amafaranga. Nukuri izi mbuto kuzihinga kwaba ari uguhinga cash. Impamvu navuga ko ari uguhinga cash nuko ntabwo nzi niba ari ibintu byinshi ubasha guhinga uno munsi, hanyuma igihe wejeje ukagurisha ku mafaranga 3,000, 5,000 no kuzamura. Kuko kugeza ubu ngubu tuvugana ikiro cyazo gihagaze hafi 35,000 ikiro cyazo, kuko tuzigura twe ku magarama,
zigeze ku bihumbi, ikiro kigeze ku bihumbi 35, bivuze ngo imbuto wenda yahendaho gatoya kuri ayo ngayo, ariko mu gihe waranguye, mu gihe wazejeje, ushize nababwiraga mu bihumbi 15, ariko kwe kuntu maze kubona ko abantu babyitabiriye, tuzareba mbese ukuntu bizaba bimeze n'ukuntu isoko rizaba rimeze. Ariko icyo nzi cyo nuko nta gihombo kirimo, kuko nuramuka uteye iyi ni inusu, nuramuka uteye iyi nusu ushobora kuzavanamo hagati y'ibiro 400 na 600. Reka tuvuge hagati y'ibiro 300 na 400, kuko kuri share seed havamo hagati y'ibiro 800 na toni. Urumva ko ni ibintu byunguka. Urubuto rumwe rwera imbuto nyinshi cyane, byikuba inshuro nyinshi cyane, mbese zifite umwero nk'uwa sezame. Niba mwarigeze guhinga sezame cyane mwarabonye ukuntu zihizera, ibyo njya mbibaganiriza hano mu biganiro. Yes, flaxseed rero wenda kugira ngo utaza kugira, uyu munsi nateganyije ko nza kubabwira ku kamaro kazo. Zivura indwara nyinshi zijyanye n'imitsi, abashaka kugabanya ibiro, hari uburyo nyine zifashishwa. Ko hano muhita mundasa mugahita mugira ngo mwese ngo ngo ko bitagabanyutse, ngiye nuko ntigeze nzikoresha, cyangwa mfite ikindi kibazo kitakemurwa nuko nakoresha flaxseed. Ubundi abantu hari ikintu mwakagombye gusobanukirwa, ntabwo ino miti ya kinyarwanda imeze nk'imiti ya kizungu bakora bakavuga ngo abantu bose bazavurwa n'uno muti, nyine ubwo ni uwo nguwo. Ibi ngibi ni ibintu bikorana na metabolisme, noneho bikanakorana na mood wowe ufite, cyangwa se imitekerereze ufite muri wowe. Donc imisemburo yawe ukuntu ikora, sibyo? Nanone na depression ufite, cyangwa se agahinda gakabije, na trauma ufite, none bikanagendana na activity ukora, uburyo ukora siporo, ibyo usanzwe urya bisanzwe n'ibindi byinshi. Aho ngaho kandi nari mpatakaye. Nyine ndimo ndababwira yuko izi mbuto mu bintu byinshi zikora harimo no gufasha kurinda umubyibuho ukabije. Hari uburyo nyine tukubwira uzikoresha umubyibuho ukabije ugashira neza cyane. Kubabashije kubikurikiza birumvikana. Zakwifashishwa mu masaro kuko zikoreye imisatsi. Ikindi ni uko zifitemo intungamubiri nyinshi ku bantu bakeneye nyine kugabanya apport nutritionnel, bya bindi bafataga byo kurya bigatuma bagenda babyibuha. Bakoresheje zino mbuto babona izo bita omega 3 za fibre n'ibindi byinshi, bigatuma nyine batagira ikintu. Kandi uzejeje waba ufite isoko mu masupermarché n'abantu bakora imigati, ya migati nk'imigati ikomeye cyane yitwa Brood ihenda cyane, kuri inyuma yabo baba bazi sopudre, baba bayitwikirijeho imbuto zitandukanye zirimo graine de chia, zirimo sesame, harimo n'izi mbuto, harimo na tournesol, ibihwagari. Urumva ko ntabwo wabura isoko mu by'ukuri. Twumvikane ko numara guhinga zino mbuto ntabwo uzabura isoko. Ikindi nari kuvugaho ku bijyanye n'izi mbuto nuko zivamo n'amavuta meza cyane avura indwara z'uruhu. Bivuze ngo uyu munsi turimo turasitaragoringa dushaka abahinzi bazihinga, baramutse babonetse bakazihinga bakazinvestisamo, ejo n'ejo bundi twabona noneho umushoramari uza kuzikoramo amavuta, agashinga uruganda rwo kuzikoramo amavuta, ku buryo abazihinga batazajya babura ahantu bazishora. Kuko cyane cyane nanjye mu rubuga rw'abahinzi borozi mbana nabo usanga bavuga ko iyo uhinze udafite isoko kiba ari ikibazo. Ariko hano ntabwo wabura isoko, kuko deja ni n'imbuto zitari zamenyerwa cyane mu isoko, zitari zamenyerwa cyane ku isoko ngo wenda zisabagire n'iki. Abantu benshi ntabwo bari bazimenya, ariko kuba abantu benshi batarazimenya sicyo kibazo, nuko abazizi noneho bazi agaciro kazo. Abantu bazizi ni bakeya, kandi abo ngabo bazizi nyine baza agaciro kazo, bakanazigura nyine uko byagenda kose, bakazigura nubwo zabahenda. Ni byinshi rero zikora. Utwo ni utuntu dukeya mvuze nka 3, ibijyanye no kugabanya umubyibuho ukabije, gukoreshwa mu masaro, kuvanwamo amavuta avura indwara z'uruhu, no kwifashishwa mu kurya, mu mirire nyine. Ku bantu badashaka kurya
ibintu byinshi bibazanira ibinure byinshi mu mubiri. Habamo amavuta meza ya omega 3, za fibre n'ibindi bitandukanye, n'intungamubiri na proteine nyinshi muri zino mbuto. Hari uwambwiye ngo zirasa n'iminyegenyege, niba hari urebye kino kiganiro ukabuza iminyegenyege uzatubwire niba ariyo koko. Kuko ubushize nagiye ahantu gushaka icyo cyatsi, reka mbe nkihoreye tuzakivugeho ubutaha. Hano rero ubushize nababwiye ko nyine tuza kugenda tuganira, kubera ko niyemeje ko muri buri kiganiro tuzatugira umuti tubaganirizaho. Ndashaka kubaganiriza ku muti witwa umuti wa infection. Ese ubundi infection ni iki? Infection uramutse ubivuze mu mvugo yoroheje wavuga ko ari ububore cyangwa se nanone ubizanye mu kinyarwanda cyane birashoboka ko yaba ariyo fumbi kera bavugaga ifumbi bashaka kwerekana indwara yose iza ikamunga ahantu. Hanyuma uyu munsi nyine hamwe n'iterambere ry'ubuvuzi n'iki baravuga ngo infection, ahandi bakavuga ngo cancer. Infection na cancer ntago ari bimwe, ariko wavuga ko nanone ni ibintu bituma nyine ingingo zitagira ubuzima nk'uko zari zigufite. Infection urinaire, infection yo mu bubere, infection yo mu jisho, se niyo fumbi. Ubwo n'abadukurikiye mwatubwira ko ntago tuba tubwira abantu bafite zero mu mutwe, haba harimo ikintu kameme. Hanyuma infection ngo y'amagufwa, infection yo mu gifu, infection ngo yo mu maraso, infection ikaba infection ikagenda ikaba infection. Turagira ngo rero tubabwire yuko umuti wa infection tubafitiye umuti wa infection zitandukanye, cyane cyane infection urinaire, ya infection ifata mu rwungano nyankari. Turawubafitiye, kandi icyo nshaka kuvugaho wenda abantu bajye banabimenya. Nujya ku muganga akakubwira ngo uteke umuti, kuko twege dukunda kubaha imiti tukavuga ngo mujye kuyitekera, ngo uteke imiti, ngo nurangiza ngo ushyire mu ibase ngo wicaremo, uzahita umenya ko uwo muganga hari urwego atari yageraho. Kwicara mu ibase deja ni ugufata n'igice cy'inyuma nacyo ukagishyira muri ya mazi. Sinzi niba uzaba woze neza ku buryo uzabasha kwicara mu ibase, noneho ibiri kuva inyuma muri wa mwanya w'inyuma mvamo umwanda munini ntibigire aho bihurira n'ibiri kuva imbere. Kuko imbere reka mbabwire, iyo umuntu yagize infection urinaire abanza kugira cyane perte blanche. Ubundi twebwe mu kinyarwanda tuzita amata y'abakobwa. Aya mata y'abakobwa rero ahita agahindura impumuro, agatangira kunuka, akanasa nabi. Ibyo bintu birimo kukuvamo bisa nabi, kuko infection zandurira mu bintu byinshi. Ku bantu batanika imyenda neza y'imbere, ntibayitere ipasi neza cyese, cyangwa wenda umugabo akaba yazi kwanduza bitewe n'uko yazanduriye muri toilette nawe, cyangwa nawe ukajya kwihagarika ahantu ukazihakura. Infection nyine za urinaire zandurira ahantu henshi hatandukanye. Abana bato bakunda kwambarana imyenda n'ibindi bitandukanye. Iyo mvuga abana batoya nawe mvuga abana batoya b'imyaka 5, imyaka itangiye gukura 10 n'ingahe, batangiye kugira nyine bibavamo, bien sûr batangiye kujya mu mihango. Hanyuma kwa kundi bari ku ma interna agatangira kugenda ashiduka bamwibye ikariso ye, nawe yakiba iyindi, yayiba akayiba undi wanduye izo ndwara cyangwa se uzifite nawe zikazira mufashe. Bajya babanzana hano ukavuga none imyaka 10 batangira kurwara infection urinaire gute? Shari ngazi ndi zituma yishimagura akikwatagura mu gitsina, undi akajya abyimbagana ari umukobwa. Abahungu bo ntabwo zibibasira cyane. Rero tanya ngo tubabwiye ko uwo muti tugiye tubafitiye nyine ni imiti y'ibyatsi tuvanga. Nababwiye ko mu byo nize ibintu byo kuvanga ibirungo ufite icyo ugamije gukora.
rero iyo miti ndayiguha ukagenda ukayikoresha, ariko uburyo uyikoresha ni uburyo buri sipesiyali, ntabwo ari ukugenda ngo wicare mu ibase. Abenshi ntibanakira. Njye ntekereza ko hari abaganga bamwe baba banagamije kugira ngo muzajye muhora muhashyira amafaranga, ariko sinzi, ntabwo mbacira urubanza, nta nubwo nzi niba ari cyo mubikorera, wasanga ari bwo bumenyi, gusa wumve ko atari ko bigenda, ntabwo ari ko bigenda. Imiti urayiteka, wamara kuyiteka ukayisuka mu kadobo, ka kadobo ukahagahagararaho ukenyeye igitenge cyangwa se wambaye urukanzu runini rwa rukanzu rusabika, noneho umwuka ugakora, donc ni nko kwiyuka, ariko noneho ukuka hariya hepfo muri South Africa. Akaba ariho kwa kunine bavuga biyuke iyo barwaye amagiripe n'amasima n'amanjine n'ibiki, sinako manjine bikora, noneho ubikorera Bahema hariya hepfo muri Bahema. Akaba ariho ujya kubikorera. Aho ngaho rero niho ushyira ufata uwo mwuka ukajya uzamukiramo. Birumvikana ko hari uburyo nyine tukubwira, hari uburyo ubikora, hari n'urugero ufata, hari na nuko nguko ubyumve ko ari uko nguko, ntabwo ari ukwicaramo, ntuzongere rwose no kwicaramo. Jya ushyira mu kadobo, noneho ka kadobo ugahagarareho wambaye igikanzu gisabitse cyangwa se igitenge, ku buryo umwuka ugumamo. Niwumva ugiye gushya uveho, kandi ntugashyiremo bigishyushye, kuko deja gufata ibyo bikiva ku ziko bikibirinduye ugahita usuka mu kadobo, naho harimo iyindi factor ntabona ukuntu nyita. Ibintu bishyushye cyane kuhita ubisuka muri plastique, urimo uratuma iyo plastique itangira kwidegrada, hanyuma yivange na wa muti. Reka bihoreho gatoya, bigabanye ubushyuhe. Terura ku iziko, tereka hasi, ukareka gapfundikira, bikaba binikora nyine, kubera ko bigomba kubanza n'uwo muti ugomba kubanza ukagira ukuntu wivanga n'amazi byatogotanye, hanyuma byagabanya ubushyuhe nka nyuma y'iminota 2-3 ukabona gusuka mu kadobo, hanyuma ugahagararaho. Iyo uhagazeho rero bikagera ubushyuhe bukamanuka neza, ukumva ko bwamanutse, nawe uramanuka ukicara kuri ka kadobo, noneho ugahuza hariya uriya orifice vaginal, hariya hasohokera umwana, ukahahuza neza n'akadobo, kandi ugakora ku buryo anus hahandi hasohokera iby'inyuma hatagera mu kadobo. Watangira kugenda ubivangavanga, ntagere mu kadobo, cyangwa se ukaba uzi ko wiyogeje neza, wabanje kwisukura neza. Abantu benshi nyine barwara indwara, ugasanga za ndwara impamvu batazikira, ko uzasanga kuvuga ngo ngiye ngo infection, ngo mora nivuza, ariko ngo sinjya nkira, ngo imiti, ngo n'ubu ngo narangije imiti, ngo ntabwo nkira. Ntabwo ukira nyine kubera ko wivuza nabi cyangwa wivura nabi, cyangwa kwa muganga bamara kuguha imiti ukagenda ukagira ubunebwe ukayiryamisha. Ibyo ntabwo aba ari ikosa ry'abaganga. Ushobora kujya kwa muganga bakaguha amawovure, biriya baseseka mu gitsina, bakaguha n'ibyo kunywa, wenda bakaba bagutera n'inshinge, sinibuka neza, ariko abenshi barakira. Ubundi abenshi barakira iyo utongeye guhura na source aho wari wakuye indwara, ukamenya kwirinda kwihagarika aho ubonye hose. Nimba uri umwana ukirinda kwambara imyenda y'abandi bantu ngo wanduriremo za ndwara n'ibindi n'ibindi. Nibyo ngibyo. Mbere yuko tugira rero, twinjiye noneho kuri cya kintu cyacu nashatse kuvugaho nanone cya karande, ariko nshaka noneho kuva ku bantu ku giti cyabo, kuko abo ngabo twarababonye ubushize. Ndashaka no kuva ku miryango nze noneho ku gihugu. Usanga ibihugu, buri gihugu buriya ku isi gifite karande yacyo. Hari igihugu gifite karande y'uko abakiyobora batajya bashyingurwa ngo bamenyekane, imva zabo zisurwe cyangwa ibiki. Iyo ngiyo akaba ari karande. Hakaba karande y'uko abantu bari aho ngaho bahorana inzangano ku buryo ziba ziri, nazivuga gute, ziyo ziri international. Ugasanga abantu bahuriye mu gihugu runaka bakomoka mu kindi gihugu baricanye.
akaba ari uko nguko bizwi. Ukaba uzi neza yuko dushobora guhurira muri Aziya turi abakongomani tukajya gukindaguranirayo cyangwa turi abagande. Ariko nanjye mbaye nka ndirimbo ya Mani Martin yararirimbye ngo bafata imivumo ngo bakayaturira ku bandi noneho bakiyaturiraho ibyiza. Urumva Rwanda burana baye ndwihoreye ko ndashaka kuzafata umwanya uhagije nkagaruka kuri ya mibare ya mibare twasubitse cyagiye. Ntago nta nayishyize ahubwo ndacyarimo guselekisiona neza ngo menye ibyo nzavuga n'ibyo nazavuga. Batazahita munkuramo umwuka shanda bazi abamenye kandi ntago mbamenye ubu ngubu, nabamenye kera. Abanyarwanda nabamenye kera, buriya nabamenye kera, yo ntabamenya kera, nabamenye muri za 90. Nibwo nabamenye neza, nibwo namenye ko ushobora kwicara ukumva uraryohewe kubera ko umuvandimwe wawe ari kure yawe, ukajya unasaba yuko bamuheza iyo ngiyo, icyo bita heziyo. Nibwo nabamenye neza muri 90. Najyaga nsoma ibinyamakuru bya Kanguka na za Le Tribune du Peuple na za Le Messager, nkagenda numva. Narabamenye neza. Namenye uburyo mwatsa umuriro mujunditse amazi abanyarwanda. Namenye uburyo mufite ubugome buri mu maraso, buri no mu magufwa, buri no mu misokoro, noneho ubu ngubu bwabageze no mu bwonko ubugome mufite. Kandi ku buryo ikintu kibabaje cya bene izo karande, zigira nuko usanga umuntu uzifite atanabizi kazifite. Ntago abimenya na nubwo abashaka no kubyumva, niyo bivuze ahita guhiga bukware. Ariko kumpiga bukware nta kintu byagufasha. Kumpiga bukware ntago bizikuraho ngo uko nabivuze. Kumpiga bukware ntago bikuraho yuko fin de fin uzasanga ibyo nakubwiraga byari ukuri, ahubwo warampoye ubusa. Ahubwo byakabaye byiza umanuye agapira ugatangira ukavuga ngo qu'est-ce que je peux faire, niki nakora. Kuko barakubwira ngo ruriya abandi rutakwibagiwe, niko mu Kinyarwanda ubundi bavuga. Baravuga ngo ruriya abandi rutakwibagiwe. Kuvuga ngo le sort, comment est-ce que je peux ariko ubwo ndabambaza icyongereza n'igifaransa. Comment est-ce que je peux éviter le sort que mon frère a rencontré, cyangwa se ndabivuga gutera, ni gute nasimbuka umutego umuvandimwe wanjye yaguyemo. Comment est-ce que je peux éviter le piège dans lequel mon frère est tombé. Bikaba ariko gutyo mbivuga, ni gute nasimbuka umutego umuvandimwe wanjye yaguyemo. None ikibabaje giteye n'umujinya, giteye n'agahinda, nta nubwo bajya bemera ko ari abavandimwe. Kuko ahangaha nyine impamvu nkoresheje ijambo umuvandimwe nuko ariko njye mbyemera. Nyenemera ko turi abavandimwe. Kubera iki? Tuvuga ururimi rumwe, dutuye mu bice bimwe, dusangira ibijumba, patati patata, nta kintu na kimwe dutandukanyije buriya. Umubwiriza yaravuze ngo uko zipfa niko bapfa. Niko yavugaga abantu, avuga n'inyamaswa, ashaka kwerekana ko turi bamwe. Ariko ntibazakubeshye buriya abantu kuvuga ngo batandukanyije ubwoko kandi mu by'ukuri, cyangwa ngo batandukanyije inkomoko n'ibiki, ari abavandimwe. Ubwo nibwo burozi bwa mbere twariye, guhita tubona intandukaniro zacu kandi tuvuga ururimi rumwe. Nibwo burozi bwa mbere twariye. Ubundi buriya niyo tutavuga ururimi rumwe, reka nzambereke ku isi yose, ku isi nzima, guhera mu Rwanda ukageza muri Australia, ukageza muri Amerika y'Amajyepfo, ukajya mu birwa za Vanuatu, za Tonga, ukajya muri za Guadeloupe na za Haiti n'ibiki, ahantu no muri forêt amazonienne, aho hantu hose utekereza ko hashobora kuba ari kure. Ubwoko buri ku isi n'ubwoko bubiri bwonyine, deux races ku isi. Hari ubwoko bubiri bwonyine butadenga.
hari abana b'Imana hakaba n'abana b'umwijima. Point. Ntibazakubeshye. Ntazagira umuntu uzi kubwira ngo ngende muremure, ngo ngende mugufi, ngo ngende inzobe, ngo ngende umuzungu, nguriya n'umwirabura, nguriya ni igikara, nguriya ronze, nguriya arabyibushye. Amoko y'abantu ku isi n'abiri yonyine. Ariko igiteye agahinda, abo mu bwoko bumwe hari igihe bibagirwa bakisanga bagiye mu bwoko butari ubwabo. Ni ukuvuga abana b'Imana hari igihe nyine baba batazi ibyo ari byo, batazi riva n'izima, bakisanga bagiye mu gice cy'ubwoko bw'abana b'umwijima. Ariko nubwo bimeze bityo, ntabwo uzabona umwana w'umwijima yajijwe ngo aze mu bana b'Imana. Ngaho mu bana b'Uwiteka ntabwo uzabona umwana w'umwijima yajijwe yagiyeyo. Nanajyayo azaba yagiye gushaka bakindagura cyangwa se abo ahemukira, no kujya kwiba, no kujya kurimbura, no kwica. Nuko nguko bimeze. Ni ukuvuga ngo ni abantu babiri, wenda igice cya gatatu kikaba icy'abatarasobanukirwa uruhande bakwiriye guhagararamo. Ariko ubundi wumve ko ku isi hose hariho amoko abiri yonyine. Ni ubwoko bw'abashaka Imana bakayitegereza, bakayikorera, bagakora ibishoboka byose, bakagerageza gukiranuka, bagashaka mu maso y'Imana nk'uko Bibiliya bivuga ngo bashakisha mu maso y'Imana. Hakaba n'abandi bamaze kuba kahebwe, bazi neza ko bamaze gutanga ubugingo bwabo, nta kintu bakiramira. Nushaka urira amaraso ntago ashaka kukugirira imbabazi. Abo rero, abo ngabo bazi neza aho bahagaze, bazi neza n'uwo bakorera. Ariko ikibabaje, babandi sasa abana b'Imana, abana b'Uwiteka se, abana b'umucyo, reka mbivuge gutyo, kuko hari n'abatemera ko Imana ibaho. Mufite ibibazo muzabona ishyano. Imana ntabwo ibaho, wariremye se? Imana ntabwo ibaho. Njye namanitse amaboko kuva muri 2020. Hari ibintu mbere ya 2020, hari ibintu nikoraga ntongeye kwikora nyuma ya 2020. 2020 yanyeretse ubudasa. Bava kuri bwa budasa bajya batubwira nyine la différence. Yanyeretse ubudasa bw'ubugome. Noneho 2020 niho naboneye ubuhanuzi busohora neza gutya ku maso. Ibintu najyaga mvuga muri TikTok kwa gatandatu mu gitondo mpita mbibona bibayarize. Ibintu najyaga nkoramo ubushakashatsi nkareba ibyanjye byitwa ngo microchip cyangwa se puce electronique, ndabibona gutya bibarayarize mu maso yanjye. Noneho mpita mvuga nti wi, ahangaha kabisa mu nkubise ikosora. Kandi iryo kosora ukuntu baba ari inkubise, mutaza kugira ngo ni bya bindi ngenda bizi neza, ntago ari ubuhanuzi, ahubwo ibyo bateganyije gukora nibyo bagiye kongera mu cyitwaga ijambo ry'Imana, babyongeramo. Aho niho Yesu yavugiye ngo aca umugani w'umuntu wahinze umurima, arangije ngo bagiye kubagara basanga ingano zirareshya n'urumamfu. Baraza babwira nyir'umurima bati se tuzirandure tuzitwika, ati mubireke bikurane ngibyo. Burya ni ukuvuga ngo muri Bibiliya musoma harimo igice kimwe cy'ukuri kw'Imana, hakabamo n'ikindi gice cy'umwana w'umubi yasutsemo. Abayobozi ba gahunda y'isi mwene Kayizari yagiye ashyiramo, kandi yagishyizemo mu buryo bwiza cyane. Hari ibindi azashyiramo vanga. Kandi abazadusimbura kuri ino si mu myaka 200 nihatabaho gukanguka kuri mondiale, ngo izi nyigisho tuba tuvuga zigishwa abantu bazimenye, abantu bakanguka, abantu bagire gute, bizatuma noneho abantu batigera bamenya yuko hari igice kiri kugenda cyongerwamo kandi cyongewemo muri iyi myaka. Kubera ko deja barakubwira ngo Bibiliya ya mbere ya King James yasohotse mu 1611. Mbere yaho hari za parchemin, hari Bibiliya itari Bibiliya nyine ititwa Bible. Ntago yitwaga Biblia, babyitaga nyine imizingo, bakagenda bakayitoragura ku nyanja y'umunyu, ibindi bakabikura hirya no hino, ibindi bakabikura mu nkuru za rubanda. Uzasangira bakubwira inkuru kumva nizo mu Rwanda neza, baragenda barakusanya byose
uwitwa King James atera inkunga uwo mushinga bandika Bibiliya. Ibyasohotsemo muri iyo Bibiliya ya 610 ya 611 bihabanye cyane n'ibyo bashyizemo muri za 1900 aho bagiye bakora izindi versions. Uyu munsi Bibiliya dufite hano mu Rwanda ufite Bibiliya 1953 afite Bibiliya itandukanye n'iya 2003, afite Bibiliya itandukanye n'iya 70. Buri mwaka buri edition bakoze buri version niba ni version se buri edition bakoze buri chapka ry'igitabo bakoze bashyiramo ubutumwa bwabo bumva bakeneye kwisimenya. Kandi ntimuzampakanye kuko icyo gihe nibwo niyo yari moyen de communication bagombaga kwifashisha bakagaragaza uburyo inyamaswa izasimburana n'indi nyamaswa bakagenda bakava bakajya bagahita bafata Daniel bagahuza n'ibyahishuwe bakatuzanira. Hanyuma tukahagarara tukavuga tuti dufite ibyanditswe, ntazagira umuntu nabikoraho, ntazagira umuntu nabivugaho, ntugakopfore, ntukavuge nabi Yesu, ntukavuge na biriya byose mwamwigira. Hari amakuru mudafite, sibyo? Kuko niba tubwirwa ko dufite Korowani na hadisi n'ibiki, ibyo ngibyo ni by'Abarabu. Tukabwirwa ko dufite Torah n'ibindi bitabo by'Abayisiraheli bafite ibyo bemera bidafite ahantu bihuriye namba n'ibyo mwebwe mwemera. Ko deja abo ntibanemera Yesu kandi yaritwaga ko yari Umuyahudi mwene wabo. Uburyo kimwemera Yesu n'uburyo mu mwita Imana n'uburyo mu mukatisha mukagorofanya mukajyana hano mukagarura mu butatu. Muri make rero ndimo kubabwira ko mu by'ukuri ibyo mwizera nk'abakristu nk'andi madini atandukanye atari byo mu by'ukuri byizerwa iyo ngiyo hakurya ahitwa ko ari ku isoko rya Bibiliya. Nugasanga mumeze n'amahanga biratandukanye kandi koko bahora banababwira ko muri abanyamahanga ntabwo bo bizera nk'ibyo mwizera, ntabwo bizera ibyo bintu byo kuvuga ngo igitambo ngo Yesu ngo yarabapfiriye. Niba ujya ngo ndakubesha uzajye mu iduka ry'Umuyahudi urambura amaboko gutyo urebe ibyagukorera. Uzajyeyo uzarambura amaboko gutya mu iduka ry'Umuyahudi urebe ibyagukorera cyangwa ugire gutya urebe urebe uko kugenza. Ntabwo bemera yuko Yesu yabapfiriye kandi bafite impamvu kuko ibyo bintu by'umuntu upfira abantu hari n'ahantu Bibiliya bihakana. Reka Bibiliya bihakana ikavuga ngo nta muntu ujya upfira abandi, ariko nyuma ikongera ikagaruka ikavuga ngo kugira ngo mubeho ngo mwabeshejweho nuko yabapfiriye. Ku kantu reka tuzakagarukeho nakoze ubushakashatsi neza mbibereke murebe ibintu murimo ikintu bisobanuye noneho mumenye neza. Ntago makana ko Yesu atarazanye ubutumwa isi ikeneye. Kandi nibyo koko ubutumwa Yesu yarazanye isi irabukeneye kandi n'ubundi ntaho burakajya kubera ko mu by'ukuri yarabusize. Ikindi umwuka we rukomeza kugenda utanga guidance cyangwa se utanga ubuyobozi kuri icyo kintu kugira ngo abantu bamenye inzira bakwiriye gufata. Ariko mu by'ukuri iyo bigarutse hakazamo ikintu kijyanye no gutamba igitambo no gusuka amaraso ngo ku gicaniro ngo n'ibiki, ibintu Abisirayeli bemeraga kandi bitigeze bibahesha agakiza bikaza noneho gushyirwa kuri Yesu kandi mukabwirwa yuko uko kuba byarashyizwe kuri Yesu aribyo byabahesheje agakiza. Hari ahantu murimo gutuka Imana ko Imana yafashe umwana wayo umwe ikamubamba kugira ngo wowe uzajye ukora ibyaha uko wishakiye. Ntabwo ariko bimeze. N'ikimenyimenyi ibyaha ukora bizakurimbura wowe bizagukorera bizajya bikugaruka. Donc bifite ukuntu nababwiye ngo muri no sanzure harimo umwuka kandi umwuka ibaye condense uhinduka amazi ni iki? Amazi ni miruwari. Iyo miruwari irakugarukira wowe ibyo urimo gukora birakugarukira. Byo kukubwira ko Yesu yapfuye kugira ngo ukizwe ibyaha byawe barakubeshye baragushutse. Ntago ari uko ntizera Imana, ntago ari uko ntizera, ahubwo uburyo nizera n'uburyo nemera uwo Yesu utandukanye n'ubwo wowe ushaka ko mwizeramo kandi ntago bizakunda. Tugomba kumenya yuko hari inzira ya Kristo nyine tugomba gucamo, ariko iyo nzira tugomba kuyicamo gute? Nuko twihatira gukora nk'ibyo yakoraga.
kubwiriza ubutumwa, kwirinda ibyaha, kwibabaza ukemera kuba mu bukene kandi mu by'ukuri wakabaye ufite ubushobozi bwo kwikungahaza unyuze mu bwenge ufite mu bintu byinshi ushobora gukora bikagukiza, no kuba wananambura n'abantu cyangwa se ukajya ubatekera umutwe bakaguha amafaranga ugakungahara ukaba umukire. Icyo gihe uba ufite kino kiganza, uba ufite kino kiganza gishobora gukora ibintu by'ibitangaza. Yesu yaravuze ngo muzajya murambika ikiganza ku barwayi bakire. Ariko ntabwo ukirambika ku barwayi kugira ngo bakire, kugira ngo noneho uhite ubacuza ibyabo, ahubwo ukirambika ku barwayi kugira ngo bakire, badapfa bafite ibyaha, baticwa n'ibyaha, badapfa bababaye cyangwa bagapfa bafite ibibazo bitandukanye bikabatandukanya n'Imana, bakajya bavuga ngo bana wampoye iki. Hari abantu bameze gutyo, hari abantu bagera mu mibabaro bakageragezwa bishoboka bagatangira kwihakana Imana cyangwa se bakavuga ngo Mana wampoye iki. Hari n'abandi bashyira abandi ku mishito bakavuga ngo Imana twarayibambye. Hari n'abandi babwira abandi ngo Imana twege ngo ntago ngo twebwe ngo Imana ngo tuyemera, ngo Imana mwege ngo yarabatanze. Ayo magambo se ntago muyibuka abantu bayabwira abandi ngo Imana yarabatanze. Aho ngaho rero ni ukuvuga ngo izo roho, abo ngabo bavuga gutyo ngo Imana yarabatanze, abandi bakabwira ngo nta Mana ihari yo kugutabara ngo twarayishe. Abantu bazima bajya bakoresha izo mvugo. Ntago ndatandukiraho natangiriye, nababwiye ko turi muri karande ku gihugu. Ni ukuvuga ngo icyo gihe abantu babwiraga abandi ngo Imana yarabatanze, mwese ngo mwebwe mwarangije gutangwa. Icyo cyaratambutse. Uyu munsi rero nabwo tutitonze hashobora kuza ibijya gusa nabyo, wenda ntibivugwe muri izo terime, ngo bahindura amaterime gusa, bahindura amaterime ariko ibikorwa ugasanga birasa nk'aho ari bimwe. Bivuze iki rero? Bivuze yuko mu by'ukuri iki kintu kimeze nk'umuvumo, kimeze nk'akarande, kitajya kiranduka. Ariko urumva ukuntu amagambo y'ikinyarwanda akomeye. Kurandaranda, hanyuma kurandura, donc inshinga ngirura. Kurandura, hakagombye kubaho iburyo bwo kurandura iki kintu kikaranduka, abantu bagatangira kwiyumvamo ko ari umwe, bagatangira kwiyumvamo ko ari abavandimwe. Sino nyine tubwirwa yuko u Rwanda rwatuwe Kristu. Hari umuvandimwe wambwiye ngo nyine ngo rwatuwe Kristu, ngo kandi ngo mbere yaho ngo nabwo ngo habagaho ibintu bibi cyane, ngo nibyo ku rucunshu ngo byabaye Kristu ataraza. Kuki se yaje noneho agakomeza kubaho ibindi bintu bibi cyane nanone? Niho twakagombye gukangukira tukamenya inzira dukwiriye gufata, kunyura mu nzira ya Kristu. Ntabwo ari ukwirirwa tuvuga Yesu we, Yesu mwami, Yesu noneho ninza hano nangire mbabwire haleluya abavandimwe. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo byatugeza ku gukiranuka no kunyura mu nzira ya Kristu. Koko kizatunyuza mu nzira ya Kristu ni kimwe cyonyine, ni uko tuziga gukundana. Urukundo rya Rastafari, urukundo rwonyine rwo ruzaduha amahoro. Hano ndagira ngo navuze ibintu byinshi bishobora kugira, reka nsoze n'umurongo wa Bibiliya. Umurongo wa Bibiliya urimo kumfasha muri no minsi ni Zaburi ya 70. Zaburi ya 70 iravuga ngo Mana tebuka unkize, Uwiteka tebuka untabare. Abashaka ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni bamware, abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma, bagira igisuzuguriro. Abambwira bati basubizwe inyuma kubw'isoni zabo. Abagushaka bose bakwishimire bakunezererwe, abakunda agakiza kawe bajye bavuga bati Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Abakunda agakiza bose mujye muvuga ngo Imana ihimbazwe, mujye muyishima. Ariko jyeweho ndi umunyamubabaro n'umukene, Mana tebukuza hondi, niwe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye. Uwiteka ntutinde, Uwiteka ntutinde. Ni Zaburi ya 70 ifite imirongo mike cyane, mirongo nk'itanu cyangwa 6 gusa. Wifashisha kugira ngo, kuko Bibiliya buriya Bibiliya iraryoshye. Uruhande rumwe iraryoshye, urundi ruhande izi Zaburi nazo zirimo amagambo nyine bagiye bacomekamo y'ukuntu bivuna abanzi babo n'ibiki n'ibiki, ariko nta kibazo, fine.
kuko zaburi zirahari imbere y'uko Bibiliya yandikwa. Zaburi zari zihari imbere y'uko Bibiliya yandikwa. Zirifashishwa rero n'abantu batandukanye bakazisoma kandi bagasubiza inyuma ibitero by'abanzi babo. Wige gusubiza inyuma ibitero by'umwanzi wawe uhora kugambanira. Umwanzi wawe uhora kugambanira, uhora ashaka kugutegera ku kajambo kamwe wavuze kugira ngo ahite agatwara mu nkweto ubundi azagaruka yigukandagisha. Ibi ngibi mugomba kumenya yuko birimo imbaraga zihambaye. Impamvu mvuga ko birimo imbaraga, reka ku gice gikurikiraho abari nacyo tuzahita duheraho. Imbaraga z'abamarayika, imbaraga zihambaye z'ijuru, imbaraga zidasanzwe zisumba byose abantu benshi batamenya. Aho ugasanga umuntu ari hano arimo aravuga imbaraga za Amerika, iza Rusiya na Ukraine, urumva? Kandi uwo ngo ni umuvugabutumwa, ariko ntarakicara ngo avuga ati hejuru y'ibyo ngibyo byose hari marayika Gabriel. Hejuru y'ibyo ngibyo byose hari marayika Mikayeli. Ni urugero. Si abamarayika se bavuga muri Bibiliya? Imbaraga zabo murazizi, ariko ikibazo ntabwo turamenya kuziyambaza. Niyo ubibwiye umuntu ahita abona uri umurangi, ahita avuga ati uyu nguyu ni umurangi, buriya atangiye kumbwira imbaraga z'abamarayika gute? Hanyuma ko bakubwira imbaraga z'abadayimoni ugahukwa ugahinduka igishushushungwe, amaherezo ukazaba yahe? Uzajya wicara mu bwenge bwawe hazemo imbaraga z'abadayimoni gusa. Urahita bakubwira Satani n'uwa kera, yatangiye gushukana kera, niya nzoka ya kera, ni Lewiyatani. Fine, nibyo, ni Lewiyatani. Ni Lewiyatani. Ariko ubyumve neza, ufate kano kantu. Satani ntabwo yikoresha. Satani wowe ni wowe umukoresha. Ni wowe umukoresha. Birimo kuvuga ngo washutswe na Satani, uri kutubeshya. Uri kutubeshya kubera ko nta nubwo turabona mu rukiko bazana Satani ngo bamuburanye. Wafashe umwana w'abandi ku ngufu, wamusambanyije, wagize gute, wafashe agafuni gatera umugore wawe, wamukubise umuhoro, umugore nawe yagiye aravuga ategeka mu rugo ati ntimuzongere kugaburira kiriya gicucu undi gihaha. Ntabwo ibyo bintu byizana, ntabwo Satani yizana. Satani azanwa n'ibikorwa byacu bibi. Bya bikorwa byacu byamara kuzana Satani, Satani akaza kwajisa, hanyuma akajisa hagati y'abantu batazi ko imbaraga z'abamarayika zirukana abadayimoni. Hanyuma uje kuvuga ko imbaraga z'abamarayika zirukana abadayimoni, mugahitamo muhindura umusazi, mugahitamo muvuga muti uyu nguyu yaravangiwe. Ariko ntago ndavangiwe. Ndabashimiye cyane mwese, mukore subscribe, mukore share, mukore like, mugende mukora commande, tubahe zino mbuto mubashe guhinga, duhinga amafaranga, kuko n'ubundi umuzi wabyo, umuzi wose w'ibibi ni amafaranga. Amafaranga niyo muzi w'ibibi byose, ariko nanone iyo twayabuze tutangira kwesikoroka kugira ngo turamuke, si byose? Muze dukorera amafaranga. Hinga kashi, uhinga izi mbuto za Lin, hanyuma numara kuzihinga dutangire numara kuzihinga umaze kubagara, dutangire dutigite isoko, amafaranga tuyakorere, tuyabone mu nzira nziza, tutagiye guca abantu amashu kugira ngo tubone amafaranga. Nakoze cyane gukurikirana kino kiganiro. Ni Icon TV. Like na share na subscribe, ndabitegereje. Muri make rero ndimo kubabwira ko mu by'ukuri ibyo mwizera nk'abakristu, nk'andi madini atandukanye, atari byo mu by'ukuri byizerwa iyo ngiyo hakurya, ahitwa ko ari ku isoko rya Bibiliya. Nugasanga mumeze n'amahanga biratandukanye, kandi koko bahora banababwira ko muri abanyamahanga. Ntabwo bo bizera nk'ibyo mwizera, ntabwo bizera ibyo bintu byo kuvuga ngo igitambo ngo Yesu ngo yarabapfiriye. Niba ujya ngo ndakubesha, uzajye mu iduka ry'umuyahudi urambura amaboko gutyo urebe ibyagukorera. Uzajyeyo, uzarambura amaboko gutya mu iduka ry'umuyahudi urebe ibyagukorera, cyangwa ugire gutya urebe uko akugenza. Ntabwo bemera yuko Yesu yabapfiriye, kandi bafite impamvu, kuko ibyo bintu by'umuntu upfira abantu hari n'ahantu Bibiliya ibihakana. Reka Bibiliya irabihakana ikavuga ngo nta muntu ujya upfira abandi, ariko nyuma ikongera ikagaruka ikavuga ngo kugira ngo mubeho ngo mwabeshejweho nuko yabapfiriye. Ku kantu reka tuzakagarukeho, nakoze ubushakashatsi neza mbibereke, murebe ibintu murimo ikintu bisobanuye, noneho mumenye neza
ntago makana ko kuri iyo bigarutse hakazamo ikintu kijyanye no gutamba igitambo no gusuka amaraso ngo ku gicaniro ngo n'ibiki ibintu abisirayeli bemeraga kandi bitegeka ukuntu nababwiye ngo muri no sanzure harimo umwuka kandi umwuka iyo waye kondanse uhinduka amazi ni iki? Amazi ni miruwari. Iyo miruwari irakugarukira wowe ibyo urimo gukora birakugarukira. Byo kukubwira ko Yesu yapfuye kugira ngo ukizwe ibyaha byawe barakubeshye baragushutse nuko twihatira